ndagusuhuje kandi nguhana ikaze. Nitwa Bukize, nkaba ngiye kubaganiza ku gitabo cyitwa The Top 5 Regrets of the Dying. Akaba ari igitabo cyanditswe n'umwanditsi Bronnie. Iki gitabo rero kikaba kibanda ku bintu bitanu abantu barangije ubuzima bagiye gupfa bicuza kuruta ibindi. Bronnie rero akaba yari mu buzima bwe bwinshi uburebure yabumaze agenda afasha abantu barwaye bari mu minsi yabo ya nyuma yo kurangiza ubuzima. Rero uko yagendaga aganira nawe yagendaga yandika hasi ku rupapuro akandika ibintu abo bantu bagiye bamubwira ko ari bimwe mu bintu bicuza nyine kuba batarahaye umwanya wabo mu gihe bari bafite imbaraga. Ntabonekeza ko ari ibintu byagutungura kubera ko nk'ubu bakubwiye gusigaje icyumweru cyangwa se iminsi itatu yo kubaho, hari ukuntu priorite zawe zahinduka. Ariko kumva izi nkuru noneho ba nyirazo bazivugira mu myandikire ni ibintu bituma utekereza ko ni ibintu byaba kuri buri muntu wese, cyane cyane ko twese mu buzima ntawe uteganya ko ikibi cyamubaho. Nabatindiyeho rero ikintu cya mbere abantu benshi bagiye bagarukaho barimo iki gitabo, abantu bicuza ko batabaye true to themselves, kuba batarabayeho nk'uko bagombye kubaho, ahubwo bakabaho banezeza sosiyete, bagendera ku mahame ya sosiyete. Sosiyete irambona gute? Sosiyete irabyumva gute? Iwacu baramfata gute? N'intambara y'ikabutura biragenda gute? N'impindura y'urusengero biragenda gute? Decision nyine ugenda ufata ugasanga abantu benshi nyine ari ibintu baregreta kuba byibura batarabaye ku bwabo, ugasanga warabayeho unezeza abandi, inshuti zawe, ikigare, n'impostinga ifoto biragenda gute? Ugasanga abantu nyine ntabwo byagiye bibashimisha. Ni kimwe mu bintu abantu bagenda baregreta. Ikindi rero cya kabiri ni uko abantu baregreta kuba barakoze cyane, kuba hari ibintu byagiye bibacika mu buzima kubera ko bari bari gushaka imibereho. Ugasanga se nk'umubyeyi ntabwo yabonye uko aserebura aniveriseri y'umwana we kubera ko yari yagiye mu kindi gihugu se cyangwa yari yagiye mu rugendo runaka, cyangwa se ugasanga ntabwo waba wabonye umwanya uhagije wo kugira ngo ubane n'umugabo wawe cyangwa umugore wawe kubera ko wumvaga ko icya mbere ari ukugira ngo ubahahire. Iki rero akaba ari ikintu cya kabiri gituma abantu, kimwe mu bintu abantu bagenda bahokata. Icya gatatu rero ni ukuba abantu batavuga ibibarimo. Abantu benshi bicuza kuba bataravuze amarangamutima yabo. Yeah, I wish I expressed my feelings. Hano umumama byari bisa nkaho yabikomoyeho, ni umumama wari uri muri mariage, noneho bakajya amufata nabi, umugabo akamukubita, umugabo we akamubwira nabi, umugabo we ntamufashe mu bintu bijyanye na finance, ariko kubera abana arahaguma. Umumama rero mu myaka za 80 ubwo yari arimo arapfa, aravuga ati Imana yanjye iyo rura rugo ngira kuhaje nkaruvamo, hari ibintu byinshi byiza cyane byari kumva, kuko n'abana natekerezaga ko nabikoraga nyuma barahindukiye barambwira bati se nka buriya mama wari uri mu biki, ibintu nk'ibyo ngibyo. Ikintu cyo ku expressing your feelings, yaba ari abantu ukunda, icyo ubatekerezaho, ni kimwe nyine mu bintu abantu bicuza. Icya kane rero ni ukuba abantu kuba umubano n'inshuti warajemo agatotsi, kuba inshuti zawe nzima z'umumaro mwari mufitanye navuga ngo bond zaragiye zikagucika mugakomeza kuko mukaburana burundu. Ahangaha uyu mumama nawe iyi nkuru isa nkaho ikomozaho, ni umumama wari urimo arapfa noneho adafite n'umuntu n'umwe umuvugisha. Abantu bakuranye, abantu bose bari inshuti ze yabuze kontakite zabo, none akajya yifuza ngo ati Imana yanjye n'uwampa byibura inshuti n'imwe ya yindi y'ukuri ari impamagara ikamvugisha, byaba byiza nyine byamfasha kurusha. Icya gatanu rero abantu benshi bicuza cyane ni ukuba batararetse ngo babe bagire umunezero, bagire ibyishimo kandi by'ukuri. Ahangaha rero nanone umumama usa nkaho abigarukaho ni umumama uvuga uburyo muri za 70 na 80 ibintu byo gutandukana kuri ngo ntabwo ari ibintu byari byemewe. Ugasanga nyine umuntu wabikoze yabaga nk'ikivume kuri famiye, cyabaga ari igisebuzanye ku muryango, ibintu nk'ibyo ngibyo.
rero uwo mama yatandukanye n'umugabo we muri iyo myaka. Bamaze gutandukana rero famiye irarakara cyane udukujije isoni, noneho nayo kugira ngo si nkaho abahima aragenda byo twita revenge, aragenda awumukozi pe. Ni wa mugore uri muri top 500, ni wa mugore wagiye umwe tuvuga ngo wenda se umugore wa mbere wabaye perezida wa Repubulika cyangwa se ya, nawe yaragiye ashyira imbaraga mu kugira ngo yiteze imbere, noneho ahubwo agasa nkaho apfukirana nyine icyo gikomere yari afite, ntibitume yishima agahora yumva ko ndi kubahima ndimo ndashaka revenge, ahubwo akagura uko yishima. Rero uwo mama asubiza amaso inyuma akavuga ati iyo nza kuba byibura narafashe n'umwanya ngahumura indabo, byibura se iyo nza gufata umwanya nkamenya ko ndi priorite kandi amahitamo yanjye niyo azi imbere. Muri make rero ibyo navuga kuri iki gitabo, gusa nkawe ushobora kuba wumvise incamake yacyo, navuga ngo uyu munsi cyangwa se ejo wongere wicare slowing it down ku buzima, wongere utekereze ni ibiki biza imbere kuri ngewe, ni ibiki se ahari nsa nkaho ndimo ndasubira inyuma, ni ibiki se ahari ntarimo ndaha umwanya kandi byakagombye kuba priorite, aba ari byo nyine utekerezaho usa nkaho wibandaho muri iyi minsi iza cyangwa se n'uyu munsi cyangwa se muri iri joro riza. Ikindi wenda navuga ni uko burya ubuzima ni rimwe, si byo? Ni ikintu twese twemeranyaho, ni ikintu duhora tuvuga. Hari impamvu uyu munsi uri kureba iyi video ndivuga ngo ubuzima ni rimwe. Rero ntiwihime kubaho, ntiwihime ibyishimo, ntiwihime gusabana n'abawe, ntiwihime gufata ama aventure, kubera ko abantu benshi barimo hano, harimo abantu bapfuye bafite imyaka 32, ukaba utekereza uti aho ndacyafite iminsi ngewe ntabyo bindeba, ugasanga ejo ni wowe. Ofete wongere utekereze ku buzima bwawe, wongere ufate decision nshya, wongere ufate ama risk niko nabivuga, kandi wongere ubeho byuzuye apfa n'igice. Mugire ibihe byiza rero naho gutaha, Imana ibarinde kandi bahe kurama ndetse no kwaguka muri byose. Bye.